mwafunga mutamfunga system yobora ntabwo nyemera aya namwe magambo ya Aimable Karasira Uzaramba kuri uyu wa 23 kwezi kwa 7 mwaka 2021 ubwo yitabagaho urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ni mu mujyi wa Kigali. Mbere yuko tubagezaho uko ibanisha ryagenze tugiye guhera ku magambo 10 adasanzwe amagambo 10 akomeye yavuzwe na Aimable Karasira muri urubanza rwe urubanza rugafasha amasaha asaga 5 dore ko rwatangiye isa 3:36 rugasoza nyuma ya 8:30. Aya ni amagambo agaragaza ko urubanza rushobora kuba ruhinanye rutarajya mu mizi. Amagambo 10 akomeye yavuzwe na Aimable Karasira duhe ku ijambo rya mbere aho kubijyanye no guhakana genocide we nk'umuburanyi uregwa ahakana ibyaha byose. Ijambo rya mbere rikomeye mu yavuze 10 tujye kwagezaho naho yagize ati ndi umucika cumu ariko udafite aho yibona mu moko nkaba narahisemo kwita umushingwa cumu. Aha tuyutse ku ijambo umushingwa cumu ari ijambo nyongera igizwe n'amagambo abiri gushingwa icumu. Ijambo rikomeye rya kabiri ryavuzwe na Aimable Karasira Uzaramba naho yagize ati aba DMI bagiye bampa amafaranga kenshi bansaba kwibasira jambo iceberg rusese bagina n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi. Ariko Karasira yakomeje avuga ko byamunaniye kuko umutima nama we utamwemereye kubikomeza. Ababyibuka neza namwe mwabikurikiranye muzi ko hari igihe Karasira yashushe nk'uhindura ingendo ho gato mukaba mwaravugaga ngo yaguzwe nyuma y'ibyumweru bitatu cyakora yaje kugaruka avuga ko yongeye kuba Karasira w'umwimerere aka karagaciyemo. Ijambo rya gatatu rikomeye ryavuzwe mu rubanza uyu munsi niryo twari duhereye mu kanya aho yagize ati nafungwa nafungwa system y'u Rwanda sinyemera. Ijambo system harabahita baryumva mu buryo bwihuse nk'irisobanura leta ibiriho hakaba n'abandi barisobanura nk'urusobe rw'uburyo n'inzira by'imiyoborere y'igihugu. Byaba byombi cyangwa kimwe muri byo atabiceye ku ruhande bwana Karasira Aimable yavuze ko system atari inshuti ze mu magambo yagize ati nabanzi banjye. Ikindi cya kane cyavuzwe na Karasira Aimable kidasanzwe muri uru rubanza nuko uretse ibyo yavuze kuri DMA yamuha amafaranga ngo yibasire abari hanze y'igihugu yanavuze ko hari umukozi wa RIB urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha wamuhaye amafaranga asaga miliyoni ngo amafaranga akoreshe akora iganiro bisebya kandi bivuga nabi abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa leta y'u Rwanda. Ikindi gikomeye ahangaha ijambo rikomeye Karasira yavugiye mu rukiko rya gatanu naho yifashishije indirimbo y'umuhanzi Kizito Mihigo uwo akunze kwita mutagatifu. Mu ndirimbo ya Kizito Mihigo yise hataka nyiri ukozwemo nyiri uteranwe nake bakinumira ahangaha Karasira yifashishije agaragariza urukiko ko mu gucika ku icumu rye hari ukuri kwinshi kutavugwa n'abo genocide yagizeho ingaruka zikomeye kuko batabonaho babihera batamenye icyo bavuga n'icyo bareka mu gihe nyamara abitakozeho n'abitagezeho bayivugaho ibyo bishakiye. Ijambo rikomeye rya gatandatu Aimable Karasira yavugiye mu rukiko naho yavuze ko amateka nyayo arayandikwa n'abari ku butegetsi. Nubwo batinjiye mu mizi yo kubisobanura birumvikanisha ko buri ngoma isesengura cyangwa igaha amateka igisobanuro kigusha heza. Ijambo rya karindwi Karasira yavugiye mu rukiko ni ijambo rigaragaza ko nubwo ibyo avuga ubu ngubu bitemerwa cyangwa se bikaba bigibwa impaka igihe kizagera abantu bakazamenya kandi bakazemera ko ibyo yavugaga kwari ukuri. Ati ukuri kose nubwo atari byiza ko kuvugwa buri gihe ahari kera igihe kizagera bemere ko ibintu byanjye ari ukuri. Ibi birumvikanisha ko nubwo ari kuburanishwa ku byaha bifatwa nk'ibyavugiwe mu biganiro yatanze bya ibyo yikoreye ku giti cye ku rubuga rwe kuri mbona cyangwa se byagiye aha izindi mbuga we aravuga ko kandi aracyashimangira ko biri mu kuri. Ijambo rya munani Karasira avuga ko mu Rwanda amubwiriza rusha uburemere amategeko ahangaha nubwo nabyo atabyinjemo cyane birumvikanisha ko amategeko afite aho ari n'amabwiriza afite ahari ariko ko ari igihe itegeko ryirengagizwa ibwiriza rikarirusha uburemere. Ijambo rya cyenda rikomeye ryavuzwe na Karasira yagaragaje icyizere gicye afitiye ubutabera buri kumubura. Ijambo rya cyenda rikomeye ryavuzwe na Aimable Karasira yagaragaje icyizere gicye afitiye ubutabera aho yavuga ati urubanza rwanjye ni urubanza rwa politiki ntacyo nabihinduraho mubishatse n'ejo nafungurwa cyangwa se nkamaramo imyaka nk'iyo mandela yamaze mu gihome. Ijambo rya cumi rikomeye ryavuzwe na Aimable Karasira naho yagaragaje urukiko ko nta muntu wo hanze wigeze amusunikira kuvuga nawe ubutegetsi mu ndimi z'amahanga babyita influence cyangwa se influence ko nta muntu wo hanze wigeze amugira ubwo bubasha amusunikira cyangwa amuhatira kuvuga nabi ubutegetsi ko ahubwo ibintu yabivugaga uko abibona.
iri jambo mwakumva ari risanzwe ridakomeye ariko aho ribe rikomeye nuko kenshi umuntu uvuze ibitagenda uvuze ibitanoze byo gukosorwa hari benshi bahita bumva ko ari gutumwa n'abatavuga rimwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda cyangwa se n'abadashima leta cyangwa se n'abarwanya leta ahanga rero iri jambo rya 10 yavuze nuko nta muntu wo hanze wigeze amusunikira cyangwa muhatira cyangwa muyobora cyangwa mutungira gatoki cyangwa mushyira mu mujyo wo kuvuga nabi ubutegetsi buri mu Rwanda kwako byose yabivugaga mu mboniye uko abibona dore ko n'urubuga rwe yarwisukura imbona nyuma yo kugezaho izi ngingo 10 amagambo 10 akomeye yavuzwe na Aimable Karasira mu rukiko uyu munsi tugiye gukomeza tubagezaho uko urubanza rwagenze mu ncamake Muteze amatwi kandi mukurikiye PAX TV IREME News. Dukomeje tubagezaho ku rubanza rwa Karasira Aimable Uzaramba rwagenze uyu munsi. Ni kuwa gatanu tariki ya 23 ukwezi n'ukwa 7 umwaka wa 2021. Ahagana isa 3 n'igice za mu gitondo saa 3:36 nibwo urubanza rwa rutangiye iburanisha ryaritangiye rikaba ryabaye mu buryo bw'ikoranabuhanga. Karasira Aimable Uzaramba mu cyumba cy'akasho ya Kicukiro ahafungiwe akaba yaguranaga mu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo hirindwe coronavirus nk'uko biri gukorwa muri iyi minsi mu Rwanda ndetse n'ahandi hirya no hino. Ubwo urubanza rwatangiraga ikintu cya mbere cyahereweho ni inzitizi. Inzitizi yaratanzwe ubushize tariki ya 7 ukwezi kwa 7 uyu mwaka yari inzitizi yuko Karasira atabasha kubona kubera ko yaratatura agatege ataragara urubyanja. Ikindi cyari cyuko atarafite ubushobozi bwo kwemezwa nk'urwaye cyangwa nk'umuzima mu gihe hayagitegerejwe expertise medicale aricyo cyemezo cya kiganga cyangwa se raporo ya kiganga ikorwa n'umuganga wamuvuye wamukurikiranye igaragaza uko ubuzima bwe buhagaze ubuzima bwo mu mutwe. Iyi raporo yari yasabwe n'abunganizi ba Aimable Karasira aribo Dr. Kaitana Evode ndetse na Maître Gatera Gashabana. Nubwo ariko iyi expertise medicale yari yifujwe n'abunganizi ba Aimable Karasira, ubushinjacyaha nibwo bwasabye ko ikorwa bubisabye ibitaro bya CHUK ari nabyo byamukurikiranye. Mukuri ya raporo habayeho ko yakozwe n'abaganga batamuvuye. Abaganga bamuvuraga bamukurikiranaga barimo Dr. Musoni ndetse na Dr. Gafaranga. Ariko ijya gukorwa yakozwe na Dr. Murekatete Chantal. Ibi bikaba byatumye abunganizi ba Aimable Karasira basaba ko yateshwa agaciro kubera ko yakozwe n'abataramuvuye, ubicyo uwayikoze bakabona ko atumva neza ikibazo cy'uburwayi bwe nk'umuntu utarigeze yikurikiranira umurwayi. Cyakora urukiko rwo rwabibonye mu wundi buryo kuko umucamanza yavuze ko uwakoze iyi expertise medicale abifite ububasha, ubumenyi ndetse n'ubuhuguke kandi akaba yarabikoze ahere kuri dosiye y'umurwayi nk'uko yagiye yuzuzwa n'abaganga bamukurikiranye mbere. Ku ruhande rw'ubwunganizi bwa Aimable Karasira bo icyo bifuzaga nuko uwo bunganira yafungurwa kuko nta mpamvu yo gukurikiranwa. Ibi bakabiherera ku kuba afite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe ari umuntu ukeneye kuvurwa. Biramutse kandi bitabaye ngombwa ko arekurwa nk'umuntu ufite ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe bukeneye kwitabwaho, bakaba basabaga ko yabura nari hanze kugira ngo abashe gukomeza kwivuza namara gukira aba aribwo yazakurikiranwa. Inzitizi zose zatanzwe n'uruhande rw'ubunganizi zateshejwe agaciro umucamanza ategeka ko urubanza rukomeza. Uru rubanza rw'uyu munsi mbibutse ko rwari urubanza rutaburana mu mizi ahubwo ari urubanza rw'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo. Mu rubanza rwa none rwagiye rugaragaramo impaka ndende, icyagaragaye nuko umucamanza atifuje ko hongera kubaho icyo yafataga nko gutakaza igihe urubanza rwigizwayo bikaba gukererwa. Karasira Aimable akomeza guhakana ibyaha byose aregwa. Ibyaha aregwa ni ibyaha bine, harimo icyaha cyo guhakana jenoside, harimo icyaha cyo guha ishingiro jenoside, harimo icyaha cyo kwiba amacakubiri, hakamo icyaha cyo kugira umutungo udafite inkomoko. Ibi byaha byose arabihakana ndetse ubunganizi bwe ku cyaha cyo kugira umutungo udafite inkomoko bukaba bwagaragaje ibimenyetso bigaragaza ko umutungo wose yari afite ufite aho ukomoka. Ni umutungo ubarirwa amafaranga asaga miliyoni 40 z'amanyarwanda.
Karasira Aimable yagaragaje ko bya biganiro akoraga kuri YouTube zaba indirimbo ze nk'umuhanzi ibi byose byagiye mwinjiza amafaranga. Agaragaza kandi ko hari abantu bagiye bamwitaho bakagira icyo bamwunganira cyangwa se bamufasha nyuma yaho atakarije akazi ke. Ku cyaha cyo guhakana no gupfobya Jenoside ndetse n'icyaha cyo kwihishingiro, ibi byose Karasira Aimable arabihakana ndetse n'abunganizi be bakavuga ko amagambo yavuze atagize icyaha. Karasira Aimable akaba yagiye agaragaza ko nubwo hari amagambo akomeye yavuze, hari ayo yavugishijwe no kuba atarahirutse gufata imiti imugabanyiriza ubukana bw'ikibazo afite, iki kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe amaze imyaka myinshi yivuza. Akavuga ko iyaba yarabasha gufata imiti muri icyo gihe, wenda ashobora kuba yaragabanyije uburemere bw'amagambo yagiye akoresha cyangwa se ukuri kudakenewe akaba atari kuba yarakuvuze. Ariko ntiyigeze yishinja icyaha icyo ari cyose, kuko yavuze ko mu byo yavuze harimo ukuri igihe kizagera kukamenyekana kandi kukazagaragarira abazaba bahari ko kwari ukuri kwemye. Ku bijyanye n'icyaha cyo gukurura amacakubiri, aha nanone Aimable Karasira aragihakana akavuga ko ibyo yavuze byose nta macakubiri cyangwa se imidugararo byateje muri rubanda. Tugarutse kuri expertise medicale, aricyo cyemezo cya kiganga cyangwa se raporo ya kiganga igaragaza ko umurwayi ameze. Ahangaha abunganizi ba Aimable Karasira bakomeje gushimangira ko agomba kuvurwa aho kwitaburanishwa. Nubwo umucamanza we mu bushishozi bwe yavuze akemeza ko Aimable Karasira nta kibazo afite cyamubuza kuburanishwa, mu gihe ibi byavuzwe n'umucamanza byuzuzanyaga n'ibyavuzwe n'umushinjacyaha uvuga ko nta kibazo na gito Aimable Karasira afite, icyemezo cya muganga twabashije kubona kikaba kigaragaza ko Aimable Karasira agifite ibibazo byo mu mutwe, kuko kinasoza kivuga ko kumukurikirana byazafata igihe kirekire. Tugarutse kuri expertise medicale, aricyo cyemezo cyangwa se raporo ya kiganga ivuga ku buzima bw'umurwayi. Ahangaha iyi expertise medicale yakozwe kuri Aimable Karasira Uzaramba igaragaza ko hari ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe afite ku gipimo runaka. Nubwo ibyo bibazo iyi raporo igaragaza ko bidakanganye cyane, ariko inavuga ko kumukurikirana bizafata igihe kirekire, ndetse ikagaragaza ko hari ibigenda bikangurwa n'ibyo anyuramo cyangwa se ibyo ahura nabyo. Tuyibashyireho ngo mwisomere. Dushoje tubibutsa ko uru rwari urubanza rwa Aimable Karasira ku iburanisha rye rya mbere aho yaburanaga ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo ni mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ruri Nyamirambo mu mujyi wa Kigali. Gusomerwa ni mu cyumweru gitaha, aho Aimable Karasira azamenya niba hazakurikizwa icyifuzo cy'ubushinjacyaha bumusabira gufungwa iminsi 30 y'agateganyo mu gihe hagikorwa iperereza na gikusanga ibimenyetso. Ibi kandi ubushinjacyaha bukaba bishingira ku kuvuga ko ibyaha yahanishwa biri hejuru y'igifungo cy'imyaka 2, bityo akaba atafungurwa ngo abura n'idegembya. Ku ruhande rw'ubunganizi bwo buracyashimangira ku bwifuza ko umuburanyi wabo bahagarariye bunganira amategeko yaburana ari hanze kugira ngo abashe gukurikirana kwivuza ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe cyangwa se byanaba ngombwa akaba yarekurwa, kuko ibyo yakoze yabikoze adafite ububasha bwo gutekereza 100% uko byagakwiye umuntu ufite ubuzima buzira umuze bwo mu mutwe. Mu rukiko ntibiba byoroshye kandi ntibiba byemewe gufata amajwi n'amashusho, ariko tuzakomeza kwakurikiranira ibyangombwa biba byavugiyemo ndetse tubagezeho no mu minsi iri imbere uko bizaba byifashe. Nitugira amahirwe ntirwongere gusubizwa mu hezo, kuko bwa mbere rwari rwashyizwe mu hezo maginga ya rukaba rwari rwaje mu ruhame, nubwo uruhame rwa none rwaba urw'abake bitewe n'ikibazo cyaguma mu rugo ituma abantu batabasha kugera aho ibikorwa binyuranye bibera. Yabaguma mu rugo ihari cyangwa se idahari, igihe cyose urubanza ruzaba ruri mu ruhame tuzakomeza kubagezaho ibizaba byaruvugiwemo. Mugire amahoro, mugire ibihe byiza. Iyi ni PAX TV, IREME News. Jyewe ndi Ntwari John Williams.